imana yawe imana yagakiza kawe ndagira ngo nkubwire ngo imana yawe iragambirira byiza kandi iratekereza byiza ejo hazaza imbere yawe ni heza twongeye gushima imana iturindiye mu buntu bwayo kandi kibarinze iyo twumva muri amahoro tuba twumva imirimo y'imana uko suko ibibahiga niba barwanya biba bitahari si nuko umwanzi satani aba yabagiriye impuhwe ahubwo nuko imana iba yarinze ndashima imana rero ko nanone duhaye umwanya wo kugira ngo dusangire ijambo ry'imana mazina yanjye nitwa Rukundo Francis ndi umushumba mu itorero rya Apostles and Prophets Church dukorera umurimo w'imana nkirenye Imana ibaho umugisha. Deka tugaruke mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi turavuga ku mutwe w'ijambo uvuga ngo ntibazi icyo Uwiteka atekereza. Ntabwo bazi icyo Uwiteka atekereza. Nanezerewe cyane numva umwuka wera ashyize uyu mutwe w'ijambo ku mutima wanjye. Ndangije ndavuga ngo reka dusangirire ijambo. Reka dusome Bibiliya muri Mika igice cya kane umurongo wa 11. Bibiliya iravuga ngo uba mahanga menshi ateraniye kugutera aravuga ati Siyoni nihangizwe amaso yacu arebe ibi bituhifuriza ariko ntibazi icyo Uwiteka atekereza kandi ntibumva n'imigambi ye yuko azabateraniriza hamwe nk'imiba irunze ku mbuga Imana yacu ishimwe cyane Uyu ni umurongo mwiza uri mu gitabo cy'isezerano rya kera. Isezerano rya kera ryari igicucu cy'isezerano rishya. Ndetse bimwe mu bintu tubona mu isezerano rya kera byabaga bifite icyo bishushanya ndetse mu gihe cyacu. Hanyuma abanzi b'Abisirayeli mu isezerano rya kera n'intambara zose zarwanaga zabaga ari umubiri ku mubiri. Ariko mu isezerano rishya intambara itorero rya Kristo rihura naryo ku isi ntabwo ari intambara hagati y'abantu ntabwo ari ihangayikishije cyangwa se ituma Imana ikora intervention yayo ahubwo intambara mu isi y'umwuka Bibiliya iravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri nk'uw'abantu ngo ariko ntiturwana mu buryo bw'abantu ngo kuko intwaro z'intambara yacu atari nk'iz'abantu Pawulo avuga ibyo yashakaga kwereka nako tutakirwana urugamba nk'uko rwarwanaga mu gihe cy'isezerano rya kera. Uko ba Dawidi barwanaga akica Goliyati akamuca igihanga ntabwo ariyo mirwanire y'abakristo muri iki gihe ntabwo ariyo mirwanire y'abana b'Imana ahubwo twebwe tugenda dufite umubiri nk'abantu ariko tutarwana nkabo kuko intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu Ibi umaze kubyumva umenye uko intambara yacu tuyirwana. Bibiliya rero yavuze ngo amahanga menshi ateraniye kugutera. Aravuga ngo Siyoni nihangizwe. Bajyaga bikora bakavuga bati reka dutere Siyoni tuhangize. Reka turwane na Isirayeli tuhatsinde niturangiza tubanyage. Igihe kikagera Nebukadinezari agahagurukana n'ingabo ze. Abafilisitiya bakaza. Ingabo za Siriya bakaza. Bakarwana nabo. Uyo niyo mirwanire y'intambara z'icyo gihe nyamara muri iki gihe cyo ushobora no kurinda usaza udahuye n'umuntu ukugera inkota cyangwa se ushaka no kugukubita cyangwa kwi ariko mu isi y'umwuka ugahora wumva uri mu ntambara mu isi y'umwuka ukaba wumva hari ibindi bintu urwana nabyo uyu murongo rero yavuze ngo amahanga menshi ateraniye kugutera yavugaga Siyoni ngo aravuga ngo Siyoni nihangizwe Iyo Siyoni yabaga hangijwe ngira ngo nivuriro ryabaga ari hari ryarasenywaga iyo Siyoni yabaga hangijwe ngira ngo nibigega by'amazi barabisandazaga iyo Siyoni yabaga hangijwe ngira ngo namazu yabaga hari yubatse barayasenyaga iyo Siyoni uwumva umuntu avuga ngo Siyoni nihangizwe ese utekereza ko baba bahangiza bate ntabwo bangiza baciye mu kintu kimwe ndavuga ko nibiraro babisenya bakabica ndavuga yuko nibindi bintu babyangiza cyane n'amazu bakayasenya ndavuga yuko n'amapoto y'amashanyarazi icyo gihe bari buyasenye
ariko mu gihe cy'isezerano rishya iki cyanditswe kivuze iki kuri wowe nanjye ko twebwe tutari isiyoni ahubwo turi mu Rwanda se cyangwa se turi mu mahanga atandukanye mu bihugu bitandukanye wowe iki cyanditswe cyabagishatse kuvuga iki ibi ni cyerekana yuko buri muntu wese watangiye urugendo rw'agakiza afite umwanzi arwana nawe hari imyuka irwana nawe imyuka turwana nayo rero ifite inkomoko zitandukanye bitewe na background z'imiryango aho imiryango yacu ituruka abasogokuruza bacu bafite ibigirwamana bakoreye abandi baraterekereye abandi bagiye babandwa abandi bagiye bajya mu ndembo z'abarangi bagakorera abatwezi n'ibindi bintu nk'ibyo abandi bagiye bajya kuraguza mu bapfumba amahembe cyangwa amajini bagasoza ibyo byose babizanye noneho iyo niyo ntambara iri kuba Kristo benshi muri iki gihe imyuka ibarwanya ibarwanyiriza iki basekuruza babo hari ibigirwamana bakoreye hanyuma rero mwebwe iki gihe mwamaze gukizwa ntimukibikoreye ntimukibiha bya bitambo byahabwaga rimwe na rimwe ugasanga none no gukizwa byabananiye gukizwa neza ugasanga no gusenga byabananiye gusenga abantu bamwe ugasanga ari imana ntayikorera kandi na bya bigirwamana byo bakoreraga iwabo nabyo ntabikorera none ugasanga ari mu mujabirira ari hagati aho ngaho ibyo rero bibyara intambara hagati yawe n'imyuka ikurwanya umwanzi wawe akavuga ati reka noneho mbimwoherereze ubwo turavuga yende umurozi turavuga se nanone umupfumu ashobora no gutegeza akavuga ati reka tumuroge tuzabigenze gutya byare hakaza imyuka ikaba rije mu ntambara ariko nanone hari undi wagambiri akavuga ati reka tubimutumeho tubimutongere hanyuma Bibiliya yavuze ngo Siyoni yangizwe amaso yacu arebe ibituhifuriza uzi ko hari igihe umwanzi wawe abashaka ko amaso ye azarebe ibibi akwifuriza uzi ko hari igihe umwanzi wawe aguteza n'indwara cyangwa aguteza ibirwara ariko yifuza kugira ngo arebe ibibi akwifuriza byagusohoyeho uzi yuko hari n'igihe umwanzi ashobora kukurogesha hanyuma iriya myuka ikagenda ikakuziga ikagushyira ahantu ukaba ntushatse hanyuma imyaka ukabona irimo irarenga udashaka si uko wabuze abo mwashingana urugo ariko amakwe agenda apfa amaso ye ngo arebe ibibi akwifuriza ariko muri iri jambo nazanye ihumure Bibiliya yavuga ngo ntibazi icyo Uwiteka atekereza ngo ndetse ntabwo bazi n'imigambi ye umwanzi aragambirira ariko Imana ikagamburuza umwanzi arategura ariko Imana igategurura Bibiliya yavuga ngo dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami gusenya no kurandura kubika no kurimbura kubaka no gutera imbuto ibi Yeremiya Bibiliya bivuga mu gitabo cya Yeremiya iravuga ngo ngushyiriye hejuru y'amahanga iyo dusenya ibintu turimo gusenga hari ibintu dusenya hari ibindi turandura hari ibindi turi ako hari ibindi turema bishya kuko ururimi rurarema mu isengesho umwana w'Imana yasenga hari ibindi bintu arema katura amahoro mashya katura ibyiringiro bishya none umwanzi agahora yiteguye kwibya kwifuriza bizagusohoraho ariko nanone Imana ntiyemere ko bya bindi bizagusohoraho ndayikunda cyane Imana hari imitego baduteze ariko Imana irayidusimbutsa hari imyobo baducukuriye ariko Imana irayiturenza hanyuma iducira kanzu ubuzima bwawe n'ubukurikirana neza ukareba inyuma uvuye nawe uzasanga hari ibintu byinshi Imana yagiye ikora ku buzima bwawe umwanzi aravuga ngo reka ngo turebe ibibi tuhifuriza Siyoni ni hangijwe ese Siyoni iyo hangijwe uzi yuko umuntu aba yubatse n'urugo afite urugo rwiza afite umugabo mwiza bafite n'ubutunzi ariko bakabura urubyaro buryo uzi ko Siyoni iyo yangirika n'urubyaro rubura ese uzi ko Siyoni iyo yangiritse yawe umuntu buri erega Siyoni tuvuga none ntagari Siyoni iriya ahubwo ni Siyoni y'umuntu ku giti cye Siyoni yawe niyo nje kuvuga uyu munsi ubu amahanga menshi ateraniye kugute aravuga ngo Siyoni nihangizwe ndavuga Siyoni yawe aravuga ngo Siyoni nihangizwe Siyoni y'urugo rwawe Siyoni yo mu kazi kawe Siyoni yawe ni iyihe ese utekereza ko ahantu ufite ibyiringiro ari he ahantu ubonera amahoro ni he aho umwanzi arahareba akumva yagambirira kuhasenya kugira ngo utakomeze ukabona umunezero uzi yuko iyo Siyoni y'umuntu yangijwe n'umuntu ananirwa kwiga kandi atabuze amafaranga y'ishuri
Aho uzi uko iyo Siyoni yangiritse umuntu abafite amafaranga y'ishuri afite nubwenge ariko akajya aba mu ishuri ahora zerera yaguwe mu kabari ngo yagiye kunywa nguwo yagiye gusambana ngo akaruhaka agatuma urongo Siyoni iyo yangiritse uzi ko Siyoni yangirika abana bawe bakabyiruka bose babibirara uzi ko Siyoni yangirika abana bawe ukumva nibo polisi iruka yishaka gufata ngo bamwurumuge iyo Siyoni yangiritse uzi ko umuntu ufite urugo ufite umugabo mwiza babura urubyaro Siyoni iyo yangi mbese mu yandi magambo umwanzi abashaka kukubuza amahoro Imana yakugeneye umwanzi abashaka kukubuza amahoro Imana yaguteguriye umwanzi abayagambiriye kugira ngo akwime umunezero cyangwa kubuza umunezero ese uzi ko iyo Siyoni y'umuntu yangiritse ashobora guhora abona bamurambagiza ari kubukwe bupfa bundi bugapfa bakongera bakarambagiza bugapfa bakongera burya Siyoni yawe birimo kwangirika n'igihe cyawe kiba kirimo gutakara iyo Siyoni y'umuntu irimo kwangirika uzi uko ashobora kwiga agasoza akiga akabona n'icyiciro cya mbere cya kaminuza ariko ukabona umuntu yabuze akazi naho imyuka iri mu mutego wo kugira ngo Siyoni y'uwo muntu yangizwe ndagira ngo Imana igufashe unyumve neza ese wowe uyubonye intambara yawe iyo urebye twese ntabwo turwanywa kimwe hari abantu barwanywa ariko batarwanywa mu buryo bwo kubura umugisha cyangwa se n'ubutunzi n'ibindi nk'ibyo hari abandi barwanywa ukabona ibyo byose bindi bintu bifatika barabifite ariko babuze urubyaro cyangwa se babuze urugo hari abandi nanone babaho bafite byose ariko bafite intambara umugabo n'umugore batumvikana bahora barwana bahora bari mu manza ibi ngibi byose ni Siyoni y'umuntu ibirimo kwangizwa kandi ibi ngibi ntabwo biterwa n'abantu ahubwo ni imyuka mibi abantu rero bambaye umubiri ariko bazi yuko umuntu ari uwo mubiri babona reka mbabwire turi abantu Imana yaremye ariko iremye icyitwa umwuka noneho uyu mwuka iraza iwushyira mu mubiri umubiri ni nk'igikarito ni nk'uko wajya kugura televiziyo noneho warangiza wayigeza mu rugo iyo ushwanyuje igikarito uba ushakamo televiziyo mu yandi magambo iki giciro kiri imbere ntabwo ari iki kigaragara inyuma umubiri ni nk'igikarito kibitse umuntu noneho mu yandi magambo umuntu ni umwuka ibi bintu byose abantu bakwiriye kubitekerezaho tuzabivuga mu rindi somo Yesu wacu ashimwe cyane mvuga aya magambo turwana n'imyuka Pawulo yabivuzeho mu gitabo cy'Abefeso igice cya gatandatu umurongo wa cumi na kabiri arangije aravuga ngo kuko tudakirana n'abafite umubiri n'amaraso ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi n'abategeka y'isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru abantu benshi bibaza inkomoko y'intambara ya umunsi umwe wonyine wahitagamo kwakira agakiza wahise utangiza urugamba hagati yawe na Satani wahise utangiza intambara hagati yawe na ya myuka ibishaka kutagera ku by'Imana yaguteguriye iyo myuka ifite ishyari Satani yaraciwe mu ijuru azi ibyo tuzabona tugezeyo azi ibyo arwanya azi ibyo adashaka ko tuzabona adufitiye ishyari cyangwa agufitiye ishyari ibyo nubitekereza neza uraza kumenya inkomoko y'intambara yawe ariko Imana irahari ngo iturwanirire Imana irahari ngo iturengere Imana irahari ngo idutsinde ntabwo dukwiriye kuguma mu bwoba nta nubwo dukwiriye guterwa ubwoba n'ibyo tubona Bibiliya iravuga ngo Imana ntabwo yaduhaye umwuka w'ubwoba oya ahubwo umuntu wese akwiriye gutekereza neza uba amahanga menshi yateraniye kugutera aravuga ngo Siyoni nihangizwe iyerekwa ryawe ryangizwe umuhamagaro wawe wangizwe impano yawe yangizwe umugisha wawe wangizwe urugo rwawe rwangizwe future yawe cyangwa ejo hazaza hawe yangizwe Satani abagambiriye kwangiza umunezero wawe kwangiza ejo hazaza hawe kwangiza umugisha wawe aravuga ngo Siyoni nihangizwe Siyoni yawe iyi ngiyi ndagira ngo ukuyireba n'ukuyitekereza mu bugari bw'uburyo ubyumvamo umenye ko n'Imana yitekerezaho haleluya Bibiliya ivuga ngo amaso yacu arebe ibituhifuriza umwanzi wawe ahora guteza iminsi ngo azarebe n'igihe twakizwaga baravugaga bati saramara kabiri badutega iminsi ariko turacyakomeje imyaka ibaye myinshi dukomeje urugendo rw'agakiza hari igihe umwanzi agutega iminsi hari n'igihe ushaka uravuga uti uriya azubaka uriya azarwubaka baba bateze ngo barebe kwa maso yabo ibyo azabona ibyo babifuriza ariko Imana yacu ntabwo itekereza nk'umwanzi wacu Imana yacu ntabwo igambirira nk'umwanzi wacu
wacu ndakuzanira inkuru yihumure mu izina rya Yesu kuko bibirimbwira ngo nimuhumurize abantu banje nimubabwira ibyururutse imitima mubwira bi Yerusalemu ko intambara zaho zishize ndajya ngo ngutangarize ngo ibyo umwanzu wawe yibwira sibyo Imana yibwira ibyo umwanzu wawe atekereza sibyo Imana itekereza ibyo umwanzu wawe agambirira sibyo Imana igambirira ku buzima bwawe hari ibyo umwanzu atekereza ku buzima bwawe ariko hari nibyo Imana itekereza hari ibyo umwanzu yibwira ariko hari nibyo Imana yibwira Bibiliya ivuga ngo amaso yacu areba ibituyifuriza ngo ariko ntibazi ibyo Uwiteka atekereza kandi ntibumva n'imigambi ye uzi yuko batazi ibyo Uwiteka atekereza ku buzima bwawe uzi ko Satani akurwanya ariko atazi ibyo Imana itekereza ku buzima bwawe uzi ko Satani akurwanya cyangwa abanzi bawe bakurwanya ariko batazi umugambi w'Imana ku buzima bwawe ndashima Imana yahishe umugambi wayo ku buzima bwacu ndashima Imana yahishe umugambi wa aharahiye umwanzi abimenya ya akabaye akirana no gukora ibintu kare kugira ngo kwice karutageze ku ntego ariko Imana ihorira imaso Bibiliya ivuga neza ngo Imana irinda Abisirayeli ihorira imaso ntabwo isinzira Imana ikurinda nawe ihora iri maso ntabwo isinzira mvuga ya magambo ndagira ngo twinjire neza hangaha ngo kandi ntago bazi icyo Uwiteka atekereza iyo Uwiteka atekereza kuguha umugisha bo baba barimo kukuvuma iyo Uwiteka atekereza kuguha amahoro menshi bo baba barimo kuvuga ngo uzabura amahoro iyo Uwiteka atekereza kuguha akazi baba batekereza ko wakomeza ukarindagira uri umushomeri iyo Uwiteka atekereza kuguha urugo baba bumva uzahera aho ngaho ukagwa kwishiga ariko ngo ntibazi icyo Uwiteka atekereza ntibazi n'imigambi ye Bibiliya ivuga ngo kandi ntibumva n'imigambi ye yuko azabateraniriza hamwe nk'imiba irunze ku mbuga mvuga aya magambo ndagira ngo mbabwire ngo na Imana irashaka kubateraniriza hamwe umunsi umwe yateranirije hamwe ingabo z'abanyegiputa zikurikira abisirayeli Imana irabarundanya hanyuma abisirayeli baciye mu nyanja abanyegiputa nabo barabakurikira kugira ngo Imana ibikemurire rimwe n'ibyawe izabikemurira rimwe iyo ubona urugamba rugenda rurushaho kwiyongera burya ibijya gushya birashyuha intambara iyo ukomeje kwiyongera Imana ibigira ngo ibarundanyirize hamwe nk'imiba mu izina rya Yesu Kristo umva aya magambo ndagira ngo ntinde ku ijambo rivuga ngo ntabwo bazi icyo Uwiteka atekereza igihe baba twari bagambaniraga Daniyeli bakamugambanira ku mwami bagira ngo bamujugunye mu rwobo rw'intare ntago bari bazi icyo Uwiteka atekereza ariko bakekaga ko intare ziri bumwasamire zikamushishimura zikamurya ariko ntago bari bazi icyo Uwiteka atekereza ntabwo Imana yatekerezaga nkabo ahubwo Imana yatekerezaga Daniyeli uwundi muntu ukomeye hariya hantu mu izina rya Yesu mvuga aya magambo ndagira ngo ijuru rigukingukire umwuka wera guhishurire nawe ubashe gusobanukirwa neza wumve neza ko abanzi bawe batazi icyo Uwiteka atekereza ku buzima bwawe mu yandi magambo ntukabitindeho ahubwo komeza usenge komeza ukizwe komeza uhamagara Imana winginga Imana iyobora urugendo rwawe iyobora intambwe zawe bamaze kumujugunya mu rwobo rw'intare Daniyeli baba bazi ngo birarangiye ngira ngo baragenda bakora n'umunsi mukuru baratekerezaga bati twabikemuye twakirangije umwami yajyaga mudukandagiza hanyuma ariko none tuzongere tubirebe mu gitondo umwami aje aravuga mbese Daniyeli mugabo ukundo Imana ukorera yabashije kukurinda ati kuko rwose yabonye ko nta rubanza ngufiteho kandi nta nicyo nayicumuyeho rwose yandinze indinda menyo yina hanyuma bamukurayo babandi babaribo bajugunywa ibi ndabikunda cyane iyo umwanzi wawe akwifurije ikintu akagambirira ikindi akagutega imitego akazaba ari uzayigwamo ibi nimbivuga ntabwo nshaka kuvuga ngo nishimira ko abanzi bawe bagira ikibazo ahubwo nanone ndimo ndakwereka uburyo Imana yacu ariyo Mana ihora inzigo kandi ikayihora mu gihe ibishakiye n'igihe ishakiye n'uburyo ishatsemo igihe kimwe abanzi ba Moridekayi ndavuga Hamani aza kugenda yajya inama n'umugore we hanyuma umugore we aravuga ati bashinga igiti ahubwo hanyuma muzakiwumanike ujye kumusaba umwami ese uragira ngo nibyo Uwiteka yatekerezaga batekerezaga yuko rwose bashobora kugenda bakamu
bakamusaba umwami, umwami agatanga Mordekayi, Mordekayi nawe abwira Esteri ati reka dusenge, Esteri nawe arabwira atuma intumwa arazibwira ngo mugende mabwire biyirize, sinshaka gutinda muri iyo nkuru, tuzayivugaho ikindi gihe mu magambo arambuye, arangije baragenda abayuda bose bariyiriza, abishushani bariyiriza bose barasenga, biyambika ibigunira, binginga Imana, hanyuma Imana nayo yumva gutaka kwabo, hanyuma iraza umwami ku ijoro, atumiza igitabo cy'abacurabwenge ngo noneho barangije bajye gusoma cya gitabo aravuga ati ariko se Mordekayi uyu nguyu haba hari icyo yigeze agororerwa bibutse yuko yigeze kuburira umwami bati reka reka ninde uri aho ngaho ninde uri aho ngaho barangije baravuga ngo ni Hamani bamaze kuvuga ko ari Hamani urimo aho ngaho mu rugo barangije bahamagara Hamani barangije baravuga bati uwo mwami akunze kubaha bamugirira ngo nibaza ni farashi umwami akunda kugendaho bamwambike n'imyambaro y'ubwami ngo nibaranza ngo batoranye n'umutwaro urusha abandi gukomera ngo naranza mutambagize mu murwa hanyuma umwami amuga ngo hatabuzeho na kimwe ibyo bari kubikorera wa Muyuda yaje kumusaba ngo amubambe ku giti baramubwira ngo mushire ku ifarashi umutambagize umurwa ugende umuririmbira reka mbabwire icyo Imana igutekerezaho gitandukanye n'icyo umwanzi agutekerezaho ntibigakura umutima ubuzima bwawe ntibikagukura umutima ntibikagutera ubwoba ugira ihumure mu mutima wawe wumva utuje wumva uguwe neza wumva ufite amahoro kuko Imana yacu itarinze abarinzi babera amaso ubusa kandi ibereye maso bari bazi ngo barabareba amaso yabo arabona ibyo wite ibyo bifuza bibi kuba kuri Siyoni ariko Imana ntago yigeze ibikunda ntago Imana yigeze ibyemera ndagira ngo nawe Imana igutabare ibyo umwanzi wawe atekereza ntabwo ari ibyo Imana itekereza ahubwo Imana isohoza ibyo itekereza umunsi umwe Mordekayi agiye kubona abona arimo aratambagizwa umurwa ari ku ifarashi yambaye imyenda yagira ngo ararota ntabwo yari azi ko ari byo ariko yumvaga nyine Imana ikorera ibintu mu gihe cyayo mu izina rya Yesu nawe abanzuye ntabwo bazi icyo Uwiteka atekereza Imana irateganya kukuzamura Imana irateganya kuguha umugisha Imana irateganya kuguha amahoro Imana irateganya Bibiliya ivuga ngo hari ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi kugira ngo mbarebe umutima w'ibyo bazabona hanyuma ibyo Imana yibwira kugirira ni amahoro si bibi kugira ngo ikureme umutima w'ibyo uzabona hanyuma nubwo umwanzi yatekereza kukugirira bibi ariko Imana ibyo yibwira kukugirira ni amahoro si bibi ndagira ngo wacire ijambo ry'Imana kandi wumve uguwe neza kandi wumve uturije mu mahoro utegereje icyo umwami Imana gutekerezaho kandi icyo Imana igambirira ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo wumve ufite ayo mahoro menshi wumve ufite uwo munezero kandi ufite ibyiringiro mu Mana yawe wizeye Imana yawe kuko bamwe biringira amagare abandi biringira amafarashi ngo ariko twebweho tuziringira Imana yacu Imana y'agakiza kacu niba wiringiye Imana yawe Imana y'agakiza kawe ndagira ngo nkubwire ngo Imana yawe iragambirira byiza kandi iratekereza byiza ejo hazaza imbere yawe ni heza reka nsoze mvuga kuri iri jambo ritoya igihe Yoweli yahanuraga yaravuga ngo dore ubwoko bukomeye bwadutse ngo imbere yabo umuriro urakongora ngo inyuma yabo ibirimo iby'umuriro biragurumana ngo nta bundi bwigeze kwaduka bumeze nkabwo ngo ariko imbere yabo ngo igihugu kimeze nka yango byo muri Edeni ngo inyuma yabo ni amatongo nta cyabarokoye Imana imbere yacu nituyumvira nituyubaha nituyigarukira nituyihindukirira imbere yacu igihugu kimeze nka yango byi ni amahoro masa izaturwanirira izaturengera izadutsindishiriza kandi tugirire neza muri byose ndashima Imana kubwira iryo jambo Imana yo mu ijuru iguha umugisha shira impumu shira ubwoba shira impungenge Imana yacu iri maso Imana yacu yakuye Yosefu muri gereza nawe izagukura muri ibyo yakuye bashandura akamwitana ry'umuriro nawe izagukura muri ibyo Imana yo mu ijuru iguha umugisha urakoze reka dushime Imana data mwiza mu izina rya Yesu ushimwe kubw'ijambo ryawe tuguhaye icyubahiro reka buri muntu wese yumve ihumure riguturukaho amenye yuko udateze gutekereza nk'uko umwanzi watekereza kandi utahuza inama n'umwanzi we kuko ijambo rye rivuga ngo Uwiteka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu yaba nde ni wowe uturengera kandi ni wowe uturwanirira waravuze ngo uzatujya imbere hataringaniye uharinganize jya imbere y'uwo wanteze amatwi ahataringaniye uharinganize cagagura ibihindizo by'ibyuma inzugi z'imiringu zimenagure kugira ngo umuhe inzira aho isi yamwimye inzira
kandi umuha amahoro atemba nk'uruzi kuko ari isezerano mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze. Nawaza yote kwa Mungu unipaye nguvu. Nawaza yote kwa Mungu unipaye nguvu. Singebora.